cyita rusange ibyakwitwa ibihuha byakwitwa ko bimeze gutya ntabwo rig iyemera reality ihari nimwe kandi umuntu wese ushaka kubibona yabibona hano hari RBA ifite ubushobozi bwo kwerekana match jyewe shyigikira ko ari nayo yanabikora kuko RBA tuvugishije ukuri ari bikoresho ari iki ibintu byose irabifite nubwo nayo hari byivuga ntemera kuko kuvuga ngo miliyoni 10 za misiyo ngo obivani irajyaho abantu 20 ibyo bintu birarekayike mujye mubibwira abantu badakurikira batajyana n'igi Rayon Sport ko yerekana match yayo kuri East Flix imagine imagine match nziza n'amashusho meza igira obivani ubu iki kiganiro ko abantu barimo bakireba dufite obivani none se ntabwo ariko kuri YouTube no kuri televiziyo ana none ri link na ntuza na feed ntago nibyo birahenze biravunanye ariko kandi cyaje atumwakira hano yatubwiye ko hari uburyo ubuga bw'abanyayisraheli bworoshye umuntu butanahenda budasaba ubivane ubwo bushobora kwerekana match zose nibyo wenda hari detaye za ziri professionnels zo kwerekana match kuba ufite angle zose kuba ufite zose barazigira zose iki byose kandi bazahubwije bose ntibarekana match zose ariko kwerekana match mu byukuri ntago bikiri ikintu wagenda ngo ugende uvuge ngo production iraza gutwara miliyoni 100 ibyo bintu wabibeshya abantu nyine biterwa nuko wabihisemo kubikora nisi za tureka sitani zihari nizerekana match none se ubu DPEI na FIFA ntibazitwereka zose zose ntituzireba bakoresha kamera imwe bashinga kamera imwe buriya ntiyambere imwe tuzireba tuzibona match neza kukireba nyine ariko nta detaye nyinshi ariko sitini ibyo umuvuga nabo ntabwo bazitwereka zose byarangiye tutabonye angere igaragaza cya itego cy'ejo bundi cyo kuri hapwe na ntuza reka nkubwire kesi nti yarabaye kesi nti yarabaye ibugande umuntu bita magogo byanabaye saga ikomeye cyane ibugande magogo yaragiye aravuga ati no njye ntago mushobora kumbwira ngo aya mamiliyoni aragenda kuri production njye ntago nabyemera muri iyi siri digital tugezemo sibyo njyewe ndashinga televiziyo yanjye ahita ashinga Fufa TV yes kuba munirabwa cyane se ahubwo ashinga Fufa TV arangije agenda diringa na televiziyo yitwa niba ari Sanyu niba ari nde ikora production ku mafaranga make cyane abagande bareba match amafaranga yose Fufa irayafata cyane ikibazo rero kiri hano uyu munsi hagati ya Ligue na RBA n'abanyamuryango hari Ligue ifite produit ifite product ariyo umupira sibyo hari RBA ikora production ikanayaringa iyi mikino ni ukuvuga ngo hari RBA hari Ligue ifite umupira sibyo hakabana n'umukire hakabana n'ushaka gutanga amafaranga ariwe Star Times ikibazo rero kiri hano ni RBA imeze nka intermediary hagati y'ufite amafaranga n'ufite produit ni fadi pati mbere ni fadi pati sibyo kuko tuvugisha ukuri Star Times nta televiziyo ifite ihostinga iriya televiziyo ya Magic ibinyujije muri RBA nta studio muri RBA ihari ya Magic sibyo nta n'indi content ni match kuri Magic kereka gushyira wenda nk'amamatch ariko iriya televiziyo bayihostinga kuri Star Times ivuye kuri RBA ariko ari ya Star Times ni ukuvuga iki RBA ni intermediary hagati ya Star Times nande na Ferguson RBA Ferguson na Ligue ntago baza amafaranga Star Times RBA Star Times ishaka gutanga ntago bayaza sibyo uretse kubona RBA babwira ngo tuzabaha 200 ariko RBA ntibabwira ngo Star Times izatangaya hanyuma twe tubahaye igihe rero cyose
abantu batazajya ku meza ari ari batatu biragoye bizagorana kuko aramutse ariyo kuko hari ariyo magana abiri hari satani zikavuga ati rwana natwe turimo turatangira wenda nta n'undi muntu mufite werekana mace reka dutangire kuri ayo magana abiri tuzagera tuyongera ariko ari satani muziraho na arabiye na ligue wenda ligue ishobora no kuyemera tuvuge ko nta wundi uharira uretse ko icyo nta nakemera gyewe cyo kuvuga ngo kubera ko nta wundi uhari kubera ko nta wundi ubishaka ngo muri turabahayo inisha n'ikizoya afazari mwaguma nicyo bita standard ushyiraho standard muri Marriott ntago bayobeye ko Fanta yaho uyishyize kuri ku gihumbi abantu baza ari bose bose baza bakanywa bajya baza kuhanywera si byose ariko kuki bayigira bitanu ni standard ni ukuvuga iki aha zazira zaza ariko aza duha ibyo dukeneye cyane none se ko twamaze sezeshatu tutafite utwerekana ntabwo shampiyona yabaga arabaga wenda nubwo hari ibyo abantu bahombaga wenda abakinnyi batagaragaraga ariko shampiyona yarabaga ariko siri nibyo twavuga ntabwo abakinnyi bari kugaragara kare kubera ko match zose ntabwo zicaho ntabwo abakinnyi bagaragara ntabwo avuga ngo abakinnyi baragaragaye igihe duheruka kubona abakinnyi bagaragara n'igihe azamara yari iri mu Rwanda ntabwo abakinnyi bagaragara ntabwo ligue ifite pressure ubu ari kontra ubwo n'aya ma YouTube channel ahubwo ukuntu bagaragaza kurusha na RB bagaragara kurushaho iyo cyo navugaga ibyo uvuga nibyo ibyo rero igihe bataricara ku meza ari batatu sibyo ngo baganire ku kibazo RB kabifite ibyo ikinga ligi iba ruwane nayo mpamvu njye badashaka kujya hanze niba abantu bayisomye irimo umujinya mwinshi imeze nk'irimo amagambo akomeye ntabwo wayisomye bavuganye nyine ry'inani niba ariko twayisoma nacyo nurangiza nta kibazo urumva bivuze ngo umujinya urimo mwibaruwa wayihakana utayihakanira hari sibyo urabona ko bababwiranye umujinya no kwishongora mudatanze magana ane ntituyafata ibindi byose mwabango bibeshye bagize gutya babibaze nabi urabona ibyo ni ibindi ariko ntuzayabiri kiriya ligue iravuga iti twebwe hari miliyoni magana abiri fifa izaduha kuri ntuza kuri FIFA Plus biriya byerekana kuri online iyo nta nubwo igurishwa buriya mu byo batanga online FIFA yarayitwaye ni ugukoresha televiziyo na radiyo dukeneye magana ane byibuze dutangirire kuri magana atandatu kuri sezo icyo gihe umupira wacu waba utangiye kugira agaciro kuko ni Bugande nubwo tuvuga miliyari zirindwi ariko ubibaze ku mwaka nabyo biribaho muri miliyoni magana cyenda magana inani z'amanyarwanda ntago diferanse ari nini byazagenda biza sibyo so magana atandatu kuri sezima ngiriya dukubwira yahagezeho nayisome karenze simba nireba hano nta cyongereza uzi nyinshi cyane aya ndakize cyazo se nuko ntubona ko ntuziri kureba karenze ahubwo yavuyeho ntewe yizanye.